abizeraga bose barabitegerezaga, none bari mu mwijima twaviriwe n'umucyo, none ubu tugendera mu gikundiro cya Yesu, none ubu tugendera mu gikundiro cya Yesu. Yesu ni we gisubizo isi yari ikeneye, ibyanditswe byose ni we byavugaga, abahanuzi n'abanditsi barabihamije, bizeraga bose barabitegerezaga, none abari mu mwijima twaviriwe n'umucyo, none ubu tugendera mu gikundiro cya Yesu, none ubu tugendera mu gikundiro cya Yesu, none ubu tugendera mu gikundiro cya Yesu, none ubu tugendera mu gikundiro cya Yesu. Se mueve.